Ubundi byagenze gute? Ese ubundi kukubaha ni ukuguheka? Mwumva nkubwire ukuntu byagenze. Tekereza ari wowe, murumuna wanjye nta kintu yamburanye, ndamuhahira imyenda, ndayigura, inkweto nkagura, isabune nkagura, nta kintu ajya amenya muri uru rugo, n'isuku n'ibyo yikorera, nta kintu akora muri uru rugo. Ariko ngeze aho nzanye umukobwa, chérie wanjye, ku kazi barampamagaye byihutirwa, nsize amafaranga, nsize umukobwa na nyamuhungu, ndaje nsanga yansambanyije umuchérie, yanamusindishije. Ese uwo mugore wawe wari wazanye yari kwicara hano ntarye ntanywe? Ese yari kuba ari televiziyo wazanye? Hanyuma se ibindi byo byaje gute? Byaje gute? Ibyo byo kuryamana nawe rwose, ibyo ntabwo nabikoze nsinzire se cyangwa nabikoze ndeba? Ngo mubwize ukuri, igihe ikintu cyanambabaje ni neza ko mwabyumvikanye, ariko ubuze aho umuhera. Uramufasha, umuhaye ibiyoga birenze n'ubushobozi bw'umubiri we. Umubiri we ugera aho ukunjama. Buretse. Aho uzikora. Gabanya ingingo, nayumviye. Uriya mukobwa yarasinze. Gabanya ntabwo ari ukuvuga ngo Gabanya amagambo. Hanyuma se Wacyana. arasinze, arangije asambanywa nani? Ntabwo ari yamusambanye? Wampamagaye ngo mbagire inama, urabyemera? Nta kibazo. Tuzi niko wacyana, uceceke, turakuruta niko. Nawe nyumvira. Uretse. Nawe nyumvira. Wafashe umugore wa mukuru wawe uramurongora. Njyewe kugira ngo njye Yego, Yesu. Aho kugira ngo njye hano njye mu mushyiraho icyaka nta n'icyaha. Uretse gato. Njye nta nakwigenga. Garuka hano. Icara ahangaha, abantu bivuge neza, batagiye kuvuga kuri kuraryana. Warongoye umugore wa mukuru wawe sha. Akavuga ukuri. Njye ntabwo njya ndongorana, ese twe Yesu twasambanye we. tutabivuganye? Hanyuma se Usibye byagenze ko gute? tutigeze tunasambana. Uzi ko wateje umwaka mu muryango sha? Ubu ni imivumo, n'ubundi mukuru wawe washaka umugore azayaguca inyuma, nawe uwuca Namushaka inyuma. nta icara hano, ariko buretse ibyaha. Ngaho rero muracyaratiza imbaraga, mwavuze nabihoreye. Nyine nanagukora mu matama, ariko ngiye burya Mureke yohowe, caho tuganire iby'abagabo, ariko Ngaho sha ubu ukuntu uri urimo kubwira umuntu. Ubundi kuba agiye nta n'umuntu umukubite mu maso yawe, njye mba mukubise. Genda, genda. Ibintu by'ibyana by'iyi minsi, urumva ukuntu byabaye, ndagitunze ya ni umwijuto. Wumva, garuka hano. Nikagaruke se nyine. Garuka, garuka, garuka. Garuke. Garuka ma. Murimo muranca imigongo. Icara nkubwire ibintu bya nyuma. Icara. Umva sha, mbagira inama ya nyuma, ndi mukuru. Cicika, cicika, umva ikintu ngiye Asara kubabwira. Birabaye iki ubu ngubu? Tuza nawe. Mwa basore, mu kintu cya mbere ngiye kubabwira, mwirinde irari, mwirinde irari ry'abagore, muziruke ikintu cy'abagore, kuko nicyo kigiye gusenya famille yanyu, kuko Mubwire se akangaka, ariko akangaka rero baravuga ngo ka kandi gatoya kazazica. Ntabwo ari murumuna wawe, kuko numva famille yanyu irimo umudayimoni w'ubusambanyi. Murimo murambekera ibintu byose kandi njyewe Uzi ko uyu nguyu, oya, buretse gato, reka kwiriza aho ngaho. Mwirinde Uzi ko irari. Buretse gato, guhera mu bwana bwe yirirwa ngo ari gukina iby'abana. Uyu nguyu agira irari ryo mu bwana bwe ritazanamushiramo. Wese Kugeza aho uryamana n'umugore. Reka nyine nazanye umugore. Njyewe wazanye umugore, mwarasezeranye, cyane n'umuntu mwagiye mukubitanira muri rigori, muragize uramuzana njyewe. Yazanye indaya. Ibyo nabyumva. Oya rwose, njye ngomba kumuzana, ariko bimeze gutya: ngomba kumuzana nkajya musiga mu cyumba nkagikinga, cyangwa nawe akikingirana akagikinga, ari uko njyewe ari njyewe winjiye. Bitabaye ibyo namwica. Ibyo ni ibyawe, zana umugore. Oya, ngomba kumuzana, byo nta kibazo. Zana umugore. Murantwerera ariko. Muri ibyo byose umva rero. Niko chérie. Karame. Nukuri kw'Imana umbabarire rwose, kandi urabizi ko nawe sinakubwira ko ngukunda se? Yego. Ntubyemera se? Ni ukumbabarire, njye ashaka kukubwira ku kintu kimwe cyonyine cyambabaza nkaba najya no mu mugozi. Chérie, si wambwiye ngo ntabwo watuma ubona umurambo wanjye? Ntabwo bibaho. Tuzapfana, urabizi nabigusezeranyije, sibyo? Ariko uriya murumuna wanjye ureba kuriya, ntuze kumuca Uyu nguyu amazi. hano? No, uriya ntuze kumuca amazi, uriya ni mubi, uriya ni sekibi, niba ari umwuzukuru wa sekibi. Yego. Ni umwuzukuru wa Semuhanuka, akaba umwuzukuru wa sekibi, mbese ibyo bintu byose bimuvangiyemo. Mwese ko Sinzi nabonye n'impamvu ari tuvukana. umwana. Umwana uzi ibintu by'abakuru, wowe umwana uzi kujyana umugore wanjye nako umwana ushaka kujyana umugore wanjye mu buriri. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo umwitaze, icyumba cyanjye ukigire salon yawe, urumva? Nujya ukenera gusohoka nagiye ntahari, ugende ujye kureba mushuti wawe, wirirweyo muganire mu gihe ntarataha. Ariko mu gihe natashye, chérie, ninjye uzajya uza kwikingurira. Yego. Mbabara ubinsezeranye. Ni ukuri ntabwo nabi. Mbabara unsezeranye icyo kintu, chérie. Uzi ko uriya murumuna wanjye muramutse murebanye gutya mugahuza imboni gutya gusa, uzabyirinde, nimujya mu buryo uhita uhumiriza, kuko kukureba kwe, niba yaravuye ku mupfumu, niba afite ibintu akorana nabyo, akikureba gutya ahita agukurura. Niyo waba wamwanze, ibyo Cyangwa nkubwira ameze nkawe, chéri, nawe. Oya, njyewe se kari umwihariko, ni murumuna wa Yezu. Umva mbanze nkubwire. Njye niyo waba wamwanze, urabona ko akunda ubona umuntu ukatuvuga ati karaka nta kintu kavuze. Nka kuriya njya nka Apfa kukureba gusa bihita birangira. Noneho niyo agusuhuje ukatugira gutyo ugakoramo gusa, uri kuzenguruka nta kantu akuciye aha. Niyo nazanye ntabwo wakongera kunyiteza, chéri. Yo, Urumva ntabwo ko afite abazimu. nakora, chéri, ntabwo ndi bumusuhuze. Ikindi kandi ushaka kumuca amazi rimwe, kabiri, ku nshuro ya gatatu agahiga yanakwica. Ujye uguma mu cyumba, uramenye ntazasanga wagaramye aha ngaha. Ese watse tukimuka cyangwa tukamwiruka? Buriya ni inshingano zanjye, niyo mpamvu wumva ndi kuguha ayo mawayiza. Mfasha nyine nawe nk'uwifasha, sibyo? Kuko urumva afite ikibazo yavukanye cy'uburyo ki asambanamo nk'agasazi, kandi afite ibimukoresha byinshi ntazi iyo yabikuye. Chéri, uzi ko uri kuntera ubwoba? Nese ubwo ndaba ndi kumwe nawe? Oya, mpamvu mvaga parufe mba niteye akakirukana abazimu. Buriya nyegereye njye ntabwo bikora. Okay, ngaho Ariko wera. wowe byakora. Yego. Niyo nabigushyira ntabwo byabura gukora, chéri. Ntumva nibaze nsanze mubabaranye gutya, ni ukuri natanigwiye nahita mpfa. Oya, ntabwo Nahita mpfa. namuhobera. Chéri. Oya. Uzi ko Imana ijya kukurema yari yaravuze ngo uzabana kariya gasore sha. Yeee, ugeze ngo se murumuna wanjye ikintu kimuteye ishyari ni uko nkundwa, we ntakundwa, akitabaza abazimu, akitabaza imbaraga z'abapfumu, ariko nanjye nkitabaza iz'Uwiteka nkajya nsenga. Tekereza ko njye nagushatse ndi imanzi, chéri. Reka njye mu kazi, ko nawe tujya mu cyumba urabisezeranyije. Mwah. Kazi keza, chéri, I love you. Numva nagusanye na telefone kugira ngo hatagira indi nkumi impamagara, chéri, ni ukuri. Ngaho babiri tugenda. Rwose aya data we, ubuse ndajya mu kazi we, nta kibazo, chéri. Wirinde, ihita ujya mu cyumba vuba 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 vuba. None? Ntimuhuze amaso.